nimara gutuza mumfashe dushimire nyiricyubahiro hano ni Cardinal Kambanda tumuha amashyini n'impundu noneho mbonereho nyiricyubahiro nagira ngo mbonereho noneho mbatumire muze mutugezeho agaseke mwadupfunyikiye kuri uyu munsi murakoze abana Kristo Yesu akuzwe Kristo Yesu akuzwe murakoze muri abana beza nyakubaha umuyobozi w'uyu murenge muhagarariye ubuyobozi bwa leta banya kuba abasaseridoti biyeguriye imana bayobozi mwese mu nzego zinyuranye umutekano bayobozi b'amashuri cyane cyane padiri direkiteri w'iri shuri watutumiye babyeyi barezi bana mbanje kubifuriza yubire nziza kuri mwese yubire nziza uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo twatangiye n'igitambo cy'ukarisitiya mu burezi bwacu umusingi twubakiraho ni iyobokamana ubwo twemera ko uburezi bwose ubuhanga bwa mbere ni ukubaha imana babyeyi barezi umurage ukomeye dushobora gutoza umwana ni uwo kumenya imana gukunda imana kuyubaha no kuyiragiza ibindi byose birashira twarabibonye umuntu arakira agakena umuntu arahunga umuntu abantu bamushyiraho umuntu ubuzima burahungabana ariko umurage uzasigarana ukomeye n'imana iyo umunyarwanda akubwiye ngo urakagira imana aba hakubiyemo byose abana murakagira imana nicyo rero tuba tubifuriza byose bizashira hasigare urukundo kandi urukundo ni iki urukundo ni imana imana ni iki imana ni iki byose bizashira hasigare ubwo rero mu burezi nicyo tugomba gushyira imbere kugira ngo tureme turere umuntu ufite umutima ufite urukundo icyo gihe yizihira ababyeyi yizihira igihugu yizihira kiliziya ni wa mwana ushobotse kandi bituma anashobora tumaze igihe rero kandi ni kuva kera kiliziya yita ku burezi n'ikimenyimenye ishuri nk'iri ngiri riri mu mfura z'amashuri muri uyu mujyi imyaka ijana ni muri 2024 uyu mujyi wari urimo gutangira bivuga ngo riri mu mfura z'amashuri hano kubera kuko kiliziya yita ku burezi uburezi rero bisaba ko dufatanya twese ahangaha ndagira ngo nshimire cyane ubuyobozi bwa leta kuko kugira ngo dushobore kurera benshi kandi neza bidusaba gufatanya n'ubuyobozi bwa leta nshimire ubuyobozi bwa leta ku bufatanye bwabo abandi dufatanya ni ababyeyi babyeyi twebwe twubakira ku musingi w'uburezi muba mwarahaye umwana ariyo mpamvu rero n'ubufatanye ari ngombwa
abandi ubungubu bagiye bagaragara turashimira waduhaye ijambo mubize hano na padiri n'abandi mwese mwize hano abantu bize hano ubu tuba twagarutse mu rugo kugira ngo dushimire urugo rwatureze twese twanyuze muri primaire bana Kristo yose akuzwe twese twize primaire nkamwe ariyo mpamvu rero ubu twagarutse kugira ngo twifatanye kandi tubereke ko muri ab'agaciro gakomeye n'uburezi bukorerwa hano n'ubw'agaciro gakomeye abarimu n'abantu tuba tugomba gushimira hamwe n'ababyeyi gusubira inyuma tukabashimira abandi bantu bakomeye ni mwebwe bana ubu ngubu muri ba nyiricyubahiro kuko twaje kwifatanya namwe kuko muri ab'agaciro gakomeye iri shuri riri hano kubera mwebwe iri shuri n'uyu mwanya tuba twafashe ibikorwa bikorerwa hano ni mwebwe kuko umwana ni impano ikomeye imana ibiduhaye umwana ni impano ikomeye y'imana ku muryango ni impano ikomeye y'imana ku gihugu uburezi rero turashimira leta imbaraga yashyize mu kugira ngo buri mwana uri mu kigero cyo kwiga ashobore kuba ari mu ishuri ni iyo bavuga imibare ko abana biyongereye ari benshi ni umugisha kuko abana bose bagomba kuba bari mu ishuri ubu rero hasigaye ku bufatanye na leta ku bufatanye n'abarezi ku bufatanye n'ababyeyi ni ukugira ngo aba bana tubahe n'uburezi bufite ireme kugira ngo bavemo abana bashoboye kandi bashobotse kiliziya mu rwego kuva ku rwego rw'isi nyir'ubutungane papa yadusabye gushyira imbaraga mu burezi ndetse aduhaye imirongo migari tugenderaho mu burezi icya mbere ni uko umwana umuntu ari ugomba kuba ku isonga uburezi bubereyeho umwana uburezi bubereyeho umuntu ntabwo umuntu ari bubereyeho uburezi bigomba kuba muri serivisi zimufasha gukura no kugira ngo impano yifitemo adishobore kubyazwa umusaruro no gutezwa imbere ibi rero bigasaba yuko dutega abana amatwi barezi babyeyi dutege amatwi abana dutege amatwi abana ngira ngo mwabonye impano bafite hano zitangaje ngo muri ibi 600 by'abanyeshuri biga hano mwakuba inshuro 4 impano ziri hano ni amaboko n'umugisha gusa izo mpano tugomba navuga kuzireka kuzisohora kugira ngo zigire akamaro zibagirire akamaro zigirire akamaro imiryango yabo zigirire akamaro igihugu zigirira akamaro kiliziya barezi gutega amatwi abana umwana ntabwo ari umwana ntabwo ari ikibindi usukamo ubumenyi n'ubwenge iyo umwigisha nawe ibyo umwigishije afite uko muri we abibyaza umusaruro afite uko abyakira akabihindura akabikoramo ikindi kintu umwarimu yarigishaga imibare ni urugero nkunda gutanga umwarimu yigishaga imibare bana Kristo yose akuzwe ndagira ngo mukurikire umwarimu yigishaga imibare noneho imibare mu wa mbere abwira abana ati iyo mfite amacunga iyo nguhaye amacunga ane
aya nako yo nguhaya amacunga atatu amacunga murayazi murayakunda iyo mwarimu ati yo nguhaye amacunga atatu nkongera nkaguha icunga rimwe ufite amacunga ngayo ane muri abahanga hanyuma rero umwana umwe yaravuze ati oya naba mfite amacunga atanu mwarimu asubiramo ati nguhaye amacunga atatu nkongera nkaguha irindi rimwe waba ufite amacunga ngayo abaza wa mwana ati wowe se waba ufite amacunga ngayo ati icyo gihe naba mfite amacunga atanu mwarimu biramushobera ahubwo ati wa mwana we ntabwo wumva amacunga atatu nkongeye nguhaye irindi byaba ari amacunga ngayo ati naba mfite atanu muzi impamvu hari impamvu icyo gihe mwarimu yarahinduye aravuga ati nguhaye imyembe itatu nkongera nkaguha undi mwembe umwe waba ufite imyembe ingahe waba ufite imyembe ingahe ine noneho abazana wa mwana ati nguhaye imyembe itatu nkongera nkaguha undi mwembe ine umwe waba ufite imyembe ingahe umwana arasubiza ati naba mfite ine kimwe n'abandi noneho rero reka tugaruke ku macunga kuki ubu rero mwarimu agiye gutega amatwi wa mwana kuki amacunga batanu imyembe ikaba ine mwarimu atega amatwi wa mwana n'abandi bose batega amatwi wa mwana arababwira ati mbaye amacunga atatu kongera ukamba irindi cunga rimwe naba mfite amacunga atanu kuko hari iryo nazanye mfite mu mufuka nakuye mu rugo urumva uwo mwana yari kumutsindisha akavuga ngo uyu mwana ni umuswa ni igicucu ntiyumva ararangaye ariko amuteze amatwi yaje gusanga wa mwana imibare ye ntabwo ari mu mutwe gusa imibare ye arayihuza n'ubuzima imibare ye arayihuza n'ubuzima ntabwo ari kubara kubara gusa bivuga rero ngo babyeyi barezi abana tujye tubatega amatwi tubafashe guhuza ubumenyi tubaha tubafashe kubuhuza n'ubuzima tubafashe kubuhuza n'ubuzima bashobore gukemura ibibazo binyuranye duhura nabyo n'ejo bazahura nabyo kumuha urufunguzo rwo gukemura ibibazo ahuza ubumenyi afite ni uku gutega amatwi rero ni ikintu cy'ingenzi ntabwo ari mu rwego rw'ubumenyi gusa n'iyo umwana afite ibibazo ibibazo yahuye nabyo ahangayitse ibibazo yahuye nabyo mu rugo ibibazo yahuye nabyo binyuranye kumutega amatwi nabonye hari icyumba cy'ubujyanama hari icyumba cya kanseringi ndagira ngo nsabe abarezi mujye mufata umwanya cyane cyane muri aba bana mu batega amatwi mu byo biba bibahangayikishije mu bibazo baba bafite mu batega amatwi kugira ngo dushobore kugendera hamwe ndagira ngo rero no mu burezi twite ku bufatanye bwo nababwiye ingingo zigenderaho gushyira imbere umwana umuntu gutega amatwi abana gufatanya n'imiryango
ababyeyi barerera hano ndashimira perezida w'inama y'ababyeyi n'ababyeyi ndabashimira kugira ngo tujye dufatanya na bimwe muri ibi bibazo dushobora gufatanya tukabikemura ibiri mu bushobozi bwacu ibindi tugakora n'ubuvugizi haba mu nzego za leta cyangwa se n'abandi bafatanyabikorwa nabize hano noneho rero ku buryo bw'umwihariko ubungubu mu mirongo migari tugenderaho y'uburezi no kwita ku mwana w'umukobwa ku buryo bw'umwe buryo bw'umwihariko umwana w'umukobwa umubyeyi umugore afite uruhare rukomeye mu burezi umubyeyi atangira kurera umwana akiri mu nda ataranavuka urukundo amugaragariza n'uko amwakira uko amusigasira akiri no mu nda uburere ntawe butangirira igwingira burya ritangirira mu nda ryaba igwingira ry'imirire cyangwa se igwingira mu rukundo no gusabana Yohani Batista muri bibiliya Yohani Batista igihe Bikira Mariya agiye gusura Elizabeti atwite Yohani Batista mu gihe bamwishimiraga mu rugo umubyeyi Elizabeti yagiye kumva yumva n'umwana mu nda nawe arimo arisimbiza mu byishimo atasigaye inyuma bigaragaza ko umwana n'umwana ukiri mu nda aba akurikira iyo akunzwe biramushimisha iyo yakira mu rukundo iyo yitaweho ariyo mpamvu bana ntimugahutaze ba mama iyo batwite murabizi mujye mubaha mujye mubafasha mwirinde kubarakaza ikindi ni uko tugomba kwigisha abana hakiri kare kubana neza batitaye ku bibatandukanya abahungu n'abakobwa kubana no kubana neza b'abana bafite ubumuga kubakira no kubana neza abana mperutse kumva hano nyine habaye imvururu hari umwana wagize akabazo bamwita amazina atari yo kumenya kwakira buri wese no mu budasa bwacu haba mu moko mwe muracyari bato haba mu nkomoko ariko gutoza umwana hakiri kare kwakira no kubana na bagenzi be ni uburere bukomeye bubategura ejo kuzaba abana b'amahoro bubaka ubuvandimwe kurusha amahane urwango n'amacakubiri ikindi ni ukwita ku bidukikije isuku no kwita ku bidukikije uyu mwaka insanganyamatsiko y'icyumweru cy'uburezi ni umwana usukuye kandi umwana wigira ahasukuye batweretse abashyitsi ariko buriya hari umuntu ushinzwe uburezi mu kiliziya ku rwego rw'igihugu Padiri Lambert ngira ngo ahaguruke abasuhuze niwe muri gahunda y'icyumweru cy'uburezi twashoje ubushize ku wa gatanu Padiri Lambert niwe ushinzwe uburezi mu biro by'inama y'abepiskopi bashinzwe uburezi Padiri Onesphore akaba ari mu rwego rwa diyoseze tugira rero icyumweru cy'uburezi ubu ngubu kiri mu gusozwa muri uku kwezi mbere y'uko mujya mu bizamini kimwe rero mu bintu tutagurikiye ndetse binajyana na politiki y'igihugu cyacu kwita ku bidukikije aba bana kubatoza isuku cyane cyane no kwita ku bidukikije mu ishuri rifite abana barenga 600 kubona dufite indabyo dufite ubusitani dufite ibiti
ndagira ngo mbashimire ubundi hano bwari kuba ari ubutayo ariko muzakomeze munongere ndagira ngo rero mu gusoza nshimire mwese mwese abo dufatanya ngaruke no ku byo mwavuze byo musaba nibyo koko mu rwego rwo kugira ngo abana bose bashobore kwiga hari ibigo usanga bifite abanyeshuri benshi nk'iki ngiki ariko buhoro buhoro mu bufatanye bwa twese na leta tuzagenda tugerageza buhoro buhoro hari abo dukorana hari principe tugenderaho principe ya twegerane abana twegerane murayizi iyo uhagaritse twegerane ujya mu mujyi ugasanga hari uwicaye ku muryango ugasanga hari uwateretse igikapu ku ntebe ugasanga kandi harimo imyanya inyuma irahari ntabwo wavuga ngo ndinjira ari uko mubaje guterura igikapu mukantegurira umwanya ko bose bavuye mu nzira bakajya inyuma nkabona aho nyura icyo gihe mushobora gutinda bukamara iminota icumi cumi n'itanu kuri leta ariko twegerana aravuga ati mwinjire turabitunganya turi mu nzira ukinjira icyo gihe bakagenda babitunganya igikapu kikajya mu mwanya wacyo uwicaye mu nzira agahaguruka akajya akabererekera abatambuka mwese mukabona imyanya ariko ubwo hagati aho ngaho twegeranire hafi kugera mu mujyi mudakererewe natwe rero buhoro buhoro no mu bufatanye bwa twese n'ibibazo bindi by'ubucucike n'abarimu tuzagenda tubishakira ibisubizo dufatanyije kandi nta cyatunanira ndagira ngo nshimire cyane padiri aracyari wenyine ariko nsabe n'abiyeguriye imana hano hari imiryango muri iyi paruwasi itandatu ndagira ngo rwose buri muryango uzaduha umubikira wigisha hano nta buryo kubamana ndabatumye aba bana nabura mujye mubafasha kugira ngo dushobore kubaha izi mpano ziri hano zinyuranye nyinshi dushobore kuzibyaza umusaruro zizatugirira akamaro ejo nabo bigirire akamaro kuko ejo bundi ndagira ngo uburyo bw'umwihariko nashimire umuryango w'abayobozi ufite ku kigo hariya hepfo dufite cya tiveti kirimo abana benshi kirimo amasomo meza y'imyuga ariko cyari gikeneye kukiba hafi no kunganira ubuyobozi bwa leta ngo abo bana bahabwe uburezi bwiza bufite ireme nshimira rero umuryango w'abayobozi ufite bagombye gukubita inzu ibipfunsi kugira ngo badutabare dushobore ku kiriya kigo dushobore kugiha uburezi bufite ireme frere diregiteri yahaguruka akabasuhuza aracyari mushya muri harya naho ni umurenge umwe muri uyu murenge nkaboneraho rero no kubwira n'abandi biyeguriye imana paruwasi ifite amahirwe ifite abiyeguriye imana benshi kandi barimo abarezi ngira ngo dufatanye nabura buri muryango muri itandatu niduha umubikira umwe tuzaba dufite nabura hari icyo gikomeye umusanzu ukomeye dutanze mu burezi bw'aba bana ndagira ngo rero nongere mbashimire kandi
mbifurize kugira yubire nziza bantu ubu ngubu muri hano mwizihiza yubire y'imyaka ijana mwaba amateka ni amateka akomeye muzajya mwibukiraho Kagugu ko Kagugu yizihije imyaka ijana ari twebwe tuhiga ari mwebwe muhiga aya ni amahirwe y'amateka mugomba kwishimira no gushimira Imana murakoze mukomeze mugire yubire nziza.